Gentlemen, mwese mudukurikira, nk'uko bisanzwe muri kumwe na Brian, mudukurikira kuri channel YouTube Arena Media TV. Nk'uko mubibona, uyu munsi ndi kumwe n'umukobwa mwiza. Uraho? Uraho neza. Amakuru? Ni meza. Bakwita nde? Ari n'Uwineza. Ngiye kukubaza ikibazo, uransubiza? Cyane. Yego. Urahitamo kuvuga cyangwa gukora? Ndavuga. Uravuga? Ya. Ufite chéri? Yego. Yego. Uramwizera ko agukunda? Cyane. Cyane? Waduha nimero ye tukamuhamagara se? Nta kibazo. Ntabwo ufite? Oya, ntabwo bana. I'm serious? Yes, I'm serious. Ngaho mbwira nimero ye. Mwese muteze amatwi, uyu mukobwa ngo afite chéri, aramwizera. Mwese mureke tuteze n'izi ngizi. Ya. Reka tumuhamagare. Ntabwo ufite? Nta mayinite mfite. Okay, nayo mpamagaye kuri tariyo bari bamemukiye. Ntabwo ufite? Oya, ntabwo bamfite. Mara igihe kingana gite se? Ko ari kwivugiraho? Ntabwo ari kuvugana n'abandi se? Oya. Okay, reka tubone. Nciyemo. Mwese mutegereze mwumve. Allo, mwaramutse? Nitwa Brian, yego, mmerereye hano i Kigali. Mufite akanya se ngo mutuvugisheho akanya gatoya? Nta kibazo. Yego, twari duhuye n'umukobwa hano i Kigali, aratubwira ngo ni umukunzi wawe. Ufite umukunzi? Uramufasha gutsindira impano y'20,000 nubasha gusubiza ibibazo bike ngiye kukubaza. Hari ikibazo? Nta kibazo. Umukunzi wawe bamwita nde, niba atari ibanga? Aradukubye. Ubwo niwe twongere? Mwongere muhamagare. Byumvikana, wumva ko akubeshya. Eh? Urahita umuhamagaza iyawe? No. Yes, hello. Yes. Nari nkubwiye ngo niba atari ibanga yitwa nde? Uri i Kigali ngo ahagana he? Hano i Kabuga. Kabuga? Yego. Ushinzwe ibiki? Dukora kuri YouTube channel Arena Media TV. Yego. Dukora dutungura abakunzi n'abakunzi babo. Twari duhereye n'umukobwa, aratubwira ngo ni chéri wawe, ngo arakwizera, niwe uduhaye nimero yawe ngo tuguhamagare. Nugusha kuri we aratsindira 20,000. Chéri wanjye ko turi kumwe? Ko turi kumwe mu buhe gusa? Chéri wawe muri kumwe? Ubu uyu turi kumwe ntabwo ari we? Ntabwo ari we. Chéri wawe we muri kumwe kano kanya? Ntabwo aka kanya turi kumwe, ariko ahari ndahazi. Amazina ye? Ntabwo ari ngombwa ko. Ntabwo ari ngombwa? Ni ngombwa. Ko ari kuvuga ngo ni ngombwa se, ngo nta wundi ufite arakwizera? Ntabwo ari ngombwa. Okay, nta kibazo, urakoze. Ntabwo ari chéri we bari kumwe, urabyumva ute? Ya, birumvikana, ariko buriya ikibazo ni uko abizi neza ko ndi mu rugo, ntabwo azi ko nagiye. Yaho kandi avuze ngo bari kumwe. Oya, ntabwo bari kumwe. Ya. Wakoze cyane, urayahombye ko ntabwo abashe kukuvuga. Ya, nta kundi. Nta kundi, urakoze cyane kubana natwe. Sawa, namwe murakoze. Ngahe komereza, urakoze. Sawa. Ngo chéri we bari kumwe, murabibona, we yihangane cyane. Mwakoze mwese kudukurikira, nawe utaha.